reka tubahe ikaze kuri rwanda TV kandi tunabahe ikaze ku gicaniro tv ee igihe muri kumwe nitwagate torivye imbere yanjye murahabona ejide ruhashya wa igicaniro tv ejide tuvugana akaba ari mu bwongereza nahongihe nkaba ndi muri copenhagen mu gihugu cya danmark ejide ikaze mu kiganiro gatete urebye ndagira ngo ugushimire cyane kuba unywe muri iki kiganiro acuary nta n'ubwo ari ubutumire busanzwe aho wenda tugiye kuganira so ndagira ngo ngushimire ariko nanashimire cyane abantu bakurikira rwanda note tv n'abakurikira igicaniro tv hanyuma ndagira ngo mbifurize ibihe byiza mwese aho muherereye urakoze cyane natwe tugira ngo tubifurize ibihe byiza abakunzi bacu tunabibutsa bose kunyaruka abatarakora sabusurayibe kuri rwanda note tv bagakora sabusurayibe kandi bakayikora no ku gicaniro tv ari nako mwibuka gukanda ku nzogera kugira ngo mujye mubona ibiganiro muri aba mbere ejide ruhashya rero tunararikira n'abantu kuzakurikira sipesi izaba ejo masaha ya nimugoroba ni ku isaha y'isambiri zo ku isaha yo mu rwanda ubwo iyo niyo saha abantu bose bakireferaho kugira ngo bazakurikire ibiganiro tuzakora kuri sipesi ni ukuvuga ngo hazaba hari ejide hari damien nkaka wo muri canada hari defyuca tibi ni ukuvuga ngo Roger marike rutiyu wo mu rwanda hari inange muri danimarike na ejide ruhashya wa mu bwongereza ejide ruhashya ushobora kwibutsa abantu mu byo tuzavuga kuri sipesi mbere yuko dutangira ikiganiro ahubwo icyo kiganiro kizanayoborwa na muhumuza simo usanzwe ubundi ari kuri wani nashino radiyo akaba rero ari umunyamakuru mwiza akaba asanzwe azi kuyobora ibiganiro ikindi rero ubwo tuzareba ku bintu bitandukanye birimo bivugwa muri politiki y'igihugu cyacu ariko kandi ntibyatuza no kureba muri joro politiki yo mu karere ibyo bintu byose tuzabiganiraho tubisesengura hanyuma mwebwe rero mwifuza kudukurikira muzave musabe ubufasha cyangwa musabe ko namwe mwagira inyunganizi mutanga mutange ibitekerezo cyangwa se namwe muvuge icyo mubona gikwiye bitewe n'ibyo tuzaba turi kuvuga sipesi muzi uko ikora mwese rero turabatumiye turabararitse ikaze rero kuri iyo sipesi yego ikaze ni mu kiganiro kizaba cyitwa umusanzu nk'uko dusanzwe tugikora mu byo hejuru dayavuzeho harimo kamwe yibagiwe tuzavuga imitego abantu bitwa ko barwanya leta abo twita ibigarasha n'interambwe bakoresha batega abantu bakaza kuyigwamo iyo ni ingingo cyane cyane y'ingenzi noneho rero mpereye kuri iki kintu cyitwa ngo imitego nubwo tuzabigaruka hejuru muri sipesi ariko ubungubu tugiye kuganira ku bintu bijyanye n'ibintu bikoreshwa kuri sosho mediya nk'uko twabyemeje kugira ngo tujye tukangurira abantu gukanguka bakareba uburyo ki aba bantu bitwa ko ngo batavuga rumwe na leta y'u rwanda bakoresha mu gushuka abantu kurya abantu amafaranga kubizeza ibitangaza kubizeza ku gutuma batagira ibyo bakora kugira ngo perezida yigeze kubabwira ngo ngo barabashuka ngo barababwira ngo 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 babe baretse gutaha ngo ngo tugirango ngo tugirango ngo hari icyo dukora ngo dukureho ngo perezida kagame baramubwira ngo bigiye gutungana ngo bamuhe uretse ngo bamuhe uretse ibi rero ni bimwe tugiye kugarukaho ejo nde rero ngira ngo ukurikira sosho mediya cyane uba ureba ibintu bica hirya no hino turagaruka ku bintu bimwe na bimwe bano bagabo bakoresha mu kugira ngo bigarurire rubanda noneho babarya utwabo babizeza ibitangaza kandi nibarangiza birangire ntacyo mu by'ukuri babakoreye ngirango turagenda tugendera ku ngero zimwe na zimwe zitandukanye aho bagiye bababwira bati hari zitwa za kagoma gakeneye za kagoma urumva hari abo bagiye babwira bati byatangiye kwanza muri mirongo icyenda na kane aho bavugaga bati turakibatije igihugu mu kigere ubundi mu kidusubizo aho babivugira bageze igoma ibyo birarenze bivuyeho bahimbye abacengezi barayikoze bati mwebwe murindire gatoya turaje tubacyure ibyo bivuyeho ejide wenda niba bindi nawe ugenda wibuka mu mateka kugira ngo dutangire ikiganiro neza twinjiza abantu muri muntu umuntu iyo mu ibyo mu bihe bishize mu bihe bishize iteka habayeho ibintu byinshi bitandukanye birimo kutemera birimo kutemera ko abantu mbese ubu abantu ari abanyarwanda hariho ikintu cy'uko baciriye abantu amahanga urabizi ko nyuma yaho hatangiye kuza ikintu cyo kuvuga ngo ni abantu babavana nk'uko hari habayeho ikintu cyo kwita abantu inzoka imyembe bakazana amagambo ahubwo hariho hariho ibintu ibintu bikomeye cyane na leta yagiye ikoresha muri icyo gihe urumva kugira ngo bagaragaze ububi bw'abantu cyangwa kugaragaza ko bene abo bantu bagize n'icyo baba nta ngorane ubwo urumva rero ibyo ni byo abantu bajyanye ibyo abantu baba barabijyanye bageze rero za kongo wari uvuze ibintu by'abacengeza ni ukuvuga ngo nyuma yaho nyuma yaho mu gutera abantu bateraga muri iyo ntambara y'abacengezi bateraga bumva ko bari gukora igikorwa cy'ubutwari ko baje gukuraho ba bantu babwiwe ko ari abaganda babwiwe ko atari abanyarwanda urabizi mu ntambara ko banavugaga ko abantu bafite imirizo noneho unibuke na za siroga zari zihari mbere y'uko urugamba rwo kubohora igihugu rurangira wibuke minisitiri w'intebe kambanda abwira abantu ati burya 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 birya bintu n'ibyo byatumye baroga abantu n'uyu munsi n'ibyo bigikurikirana abantu kubwira abantu ati imbunda akayivana n'amashyaka akayerekana uri Premier minisitiri akababwira ati imbunda si iy'umusirikare gusa ati dore nange ndayifite buriya n'uyu munsi bajya atora n'abapadiri bazambaye n'abapadiri hajya kuri za senti famiye sibyo burya biriya bintu niba munsi biracyakurikirana abantu kuko imbunda burya ni igikoresho kigoye ni igikoresho gikomeye kugira ngo ugifate ugitangire kukimaniya utangire kugikoresha ni uko nibura uba umaze amezi atandatu bagusobanurira gusa iby'icyo gikoresho urumva babanza kukubwira icyo gikora bakabanza kukwigisha uko gikora babanza bakabanza bakakwereka ibice byacyo barangiza bakakubwira ko nta utandukana nacyo iyo ugifashe hari ahantu mperutse kubona umusirikare wa kongo agiye kwihagarika akegeka nk'aha ngaha urumva noneho aragenda ajya kwihagarika nk'aho ari urumva ibyo ntabwo bibaho imbunda mu mategeko yayo iyo uyifashe biba birangiye ntiwongera gutandukana nayo iyo uryamye urarana nayo urumva ntabwo iyo ugiye kurya uyirambika ahangaha mu maguru yawe ukakura amaguru maguru yawe ukaba uzi ngo muri kumwe so ibyo byose ni ibintu batajya bamenya ikindi kandi kubera ko imbunda ari igikoresho gishobora gukuraho ubuzima bw'umuntu niyo mpamvu babanza gutaravaya umuntu mu mutwe kugira ngo umenye ingashini ko icyo gikora ukizi kandi ugisobanukiwe ni ukuvuga ngo gishobora gukora ugikoresheje ariko utarebye neza cyangwa kwikoresha igihe utakoze ibyo ugomba gukora kigira uburyo giteye birya byose ibyo byose navuze kumenya uko giteye uko gikora ibice bikigize n'iki nibyo bituma ucyitondera wowe ubwabo ngo kitaguhitana kuko bishoboka cyangwa se kigahitana mugenzi wawe muri kumwe aho ngaho igihe nabyo utabisobanukiwe ariko ntundi tuvuge ko ari ku rugamba ku rugamba ubwo nanone ubufite ko ugomba kugikoresha urumva yaba muri disitance yaba kumenya ngo ese kugira ngo ntaza no guhitana uwangye bimeze ibyo byose ni ibintu iyo rero bamaze kuvuga ngo umusivire ngo nange ngo nange ngo ntago ari umusirikare burya akaba kabaye burya uba wakoze bide niyo mpamvu ubona ibyo tubona ubu ngubu urumva uko umusivire iyo bamuhaye ngo ngaho kora urumva nyine ni nko kukubwira ngo genda wibe genda wice genda ukore ibyo ushaka genda burya haba ibintu bitabaho so ibyo bintu biba byose urwo ruhururikane rwose rero Olivier vn rwo rwagiye ruzamo ibi byose twagiye tubona hanyuma nyine hatangira no kuzamo ibinyoma hatangira kuzamo aho inkoranyambaga zitangiye kuba nyinshi batangira no kuzikoresha ariko batangira no kuzikoresha mu buryo butari bwo batangira na zo kuzigira intwaro ariko bagendereye gusa kubeshya no kuyobya rubanda cyane cyane urubyiruko n'ibyo ibyo byose rero byagiye biba muri ibi bihe byose mbese mbere yuko twinjira mu mbuga nkoranyambaga social medias abo baje ubungubu yabaye intwaro yabitwa ko batavuga rumwe na leta y'u rwanda tugaruke inyuma gatoya mu mateka duse nk'abegera muri mirongo icyenda na kane mu gihe cya jenoside yakorerwaga abatutsi ariko urazi ko ubwo jenoside yakorwaga hari harimo n'icyo twakita intambara intambara yo kuvuga ngo kurokora abari kwicwa no kubohora ibyo muri iyo ntambara ni ukuvuga ngo intambara iba barwanaga n'abasirikare ari nako barwana n'abasivire bafite imbunda ibyo rero turabigarukaho ibyo amaradiyo yakoreshaga icyo gihe hari hataraza icyo icyo twita eeeh interinete gufata amafoto vuba vuba ngo uyoherereze uwundi muntu muribuka abumvubishe amaradiyo atandukanye bakantanoye ibyo bavugaga twese twarabyumvaga radiyo rwanda ibyo yavugaga ibi byose turabihuza na sosho mediyo y'ubungubu tubere ku kuntu aba bantu bahereye kera babesha rubanda bavuga bati eee inkotanyi bazikubise zibigeze aha ati zirasha amashu rumva hateye ubungubu nubwo butuvugira ahangaha hati radiyo rwanda irimutse igeze i kabgayi ibyo byose ngira ngo muragenda mubyibuka irindura irinda yambuka niba yarambutse niba barayifatiye mu nzira simba ibibuka ariko ngo nibutse abantu ukuntu byatangiye ibintu byo kugenda babesha abantu bakoresheje itangazamakuru bakoresheje kugira ubwo tuza kugenda tukagera kuri social media wenda twihuse kugira ngo tutaza kurambirana mu kiganiro sinzi niba hari akantu ntibagiwe ku bintu bya kera wenda wakibutsa abantu badukurikiye wenda batazi amateka noneho tukinjira muri social media tubere ku buryo intwaro bakoresha mu kubeshya abantu no kuyobya abantu yaba abantu nk'abantu aba kantano abantu nka ba noheli abantu nka ba ndende urya mudamu yitwaga guke abantu bose bari bari kuri uriya nyagisenyi wari mu kinyamakuru cyitwaga kanguka ubwo se ushaka kuvuga cyangwa ikarita oya uravuga ngeze hasa negeze hasa ne eeeh oya hari n'undi mudamu wakoraga kuri kuri eeeeh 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 noherena amuvuze na na kantu na mpabuze undi yitwa nayibari bemerike yarari izina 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 nk'iryongere ikintu igihe baterayo bombo banza hari uba wacitse akaguru ko kode ibyo rero ibyo byose byari uburyo bwo kugira ngo babeshe abantu sibyo kuko ugiye ku kiriya na kandi nanone njyambivuga abanyarwanda ntabwo bari basobanukiwe abanyarwanda benshi abanyarwanda duyu mwari abatarayidikateri cyangwa abataragize aho bahurira no kugira ngo bagere ku buryo babimenya ntabwo babaga bazi ko radiyo ivugiraho umuntu urumva ko niba wabazaga umunyarwanda yarakubwira ngo radiyo yavuze urumva radiyo yavuze ko dukora ibi ibyo bintu byavuzwe na radiyo ni itangazo ryavuye kuri radiyo noneho bumvaga ko ikintu radiyo yavuze ari ihame noneho rero ibyo rero barabikoreshaga mu kuvuga ngo niba hari abantu bihisha ahantu aha n'aha ni mugihe mu bavumbure ni mugihe mu bice niba bavuze bati inkotanyi zigeze aha n'aha bakaba bababwira bati eee bati inkotanyi ngo zigeze aha n'aha ariko bati buri muntu wese nawe igikoresho cyose afite urumva ajye kuzirwanya nawe ugahaguruka ngo ngo radiyo yavuze ugafata umuhoro ukajya kurwanya umuntu ushobora kuba afite imbunda cyangwa afite ikindi kirenze y'imbunda urumva ibintu nk'ibyo urumva ntago byose byose byari uburyo bwo kugira ngo bayobye abaturage ariko babayobye mu buryo bubi ibyo byose twarabibonye ahubwo ni n'ibintu umuntu anibuka kuko hari ibyo umuntu yabonye akabonesha n'amaso ye ariko byose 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 byari bikubiye mu kuyobya abanyarwanda mu kuyobya urubyiruko ibyo rero ni nabyo byagiye bikomeza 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 aho urumva icyo gihe byari mu mu rugamba rwo kuboza igihugu no guhagarika jenoside yakorewe abatutsi ariko hagati aho uko byagiye bizamuka uko igihugu cyagiye kibohozwa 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 bagenda bagenda bajya gitarama baragenda bagera za kibuye baragenda bajya muri zone turi hanyuma nyine hatangira kubaho ibyo twaba twigeze kuvuga byo kuvuga ngo abantu ngo bazagaruke ngo niro puri yabayeho ngo bageze zigoma ngo niro puri ngo hame ngo bagomba kugaruka kurumva eee kugeza igihe nyine habayeho ya interview twabonye babaza bagosora akababwira ati ifu wamenereje ake jeti we ati vupomase amunarige komusa yasohowe turageze muri social media social media iraje internet iraje bahereye kuri za facebook bahereye kuri za account cyane cyane facebook niyo bahereyeho cyane baravuga bati urugamba rw'amasasu uratunaniye urwo kuroga dukoresheje abakozi kuko nabyo barabigerageje ni urwo gucengera biranze sasa rero mureke dukoreshe social media social media ni ni igikoresho dushobora gukoresha tugasenya muri abo bayobozi barimo batigute rero bagiye ku mbuga nkoranyambaga bahitamo gukora ikintu kimeze nk'itangazamakuru ariko ryarindi ry'ibihuha turagenda turibona ntabwo turibuze kubabamamariza ababitangiye ariko turabazi inzandiko bakoraga zitandukanye bavuga ko bagiye gutaha turagaruka ku bya vuba cyane uwamenyekane cyane mu bamenyekanye batangiye guhimba ibinyoma kera na padiri nahimana arimo ari mu bayobozi b'ibinyoma kugira ngo jidurabyibuka ko ari we wahimbye ikinyoma cya mbere ko perezida wa repubulika yitabye imana igihe kenshi kugera n'izi saha abantu baramunenga kuri icyo kintu kugeza ubwo yaruciye ararumira aza kunyaruka abwira abantu ati mu mperereze ngewe amafaranga mu nshakire ndabazanira kagoma ati kagoma niba ari igihumbi ati ubundi ntureho iriya leta ubundi aranyarutse ati nagira ngo rero noneho ubungubu nshinge mubone za pasiporo akora ibyitwa irindi akora ibintu byinshi bitandukanye ejide nawe uzi ibintu benshi abantu bagiye babeshwamo hakoreshejwe sosho mediya cyangwa n'ubundi busansibirizi cyangwa ubundi bwo gukusanya amafaranga hari ba kayumbanye amwaza hari abitwa ba frank mugisha biyita amajoro ubu ngubu numvise ngo yihaye irindi peti ngo rya leta na koronako leta na generale niba atari generale majoro amapeti yabaye ku isi niwe muntu uzamuka vuba ku isi ku isi ya rurema kuva kuri majoro ukajya kuri generale rwose niwe muntu turagaruka no ku kinyoma yakoze mu bambere cy'uko nyirango impamvu twakoze n'iki kiganiro binarimo kugira ngo abenshi mwabonye generale nyamvungu uyu yari yarabitswe nuyungu uyu frank mugisha afatanyije n'abandi bafatanyije kugira ngo bahinde za nkuru zo kuvuga ngo reka duce abanyarwanda intege tubereke ko tubirimo tubirimo turimo turakora bavuze ngo bati generali nyamvumba murokore sinzi bara abantu nka batatu cyangwa bane bavuze ngo baguye muri ambushi muri kongo abo bantu jide barabishya murokora barabishya barabishya kubeshya barabeshye impamvu arahari twamubonye dore dore wari utangiye kuvuga utene Padiri ni nahimana watangiye ibi bintu byo kuzana ibi byo kubeshya ariko burya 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 nahimana avuga ibyanira perezida wa repubulika avuga ati yarapfuye burya kirya gihe wibuke ko byaje muri kovide muri kovide hari ukuntu abantu nyine abakora bakoreye mu rugo nta guhura kw'abantu ko ari guhari nta kintu rero cyashoboraga gutuma itangazamakuru rigira ibyo rigaragaza kuko nta byari bihari nta bintu byo guhura n'abaturage nta nama zari zihari nta guhura muri abantu benshi byose byari bibujijwe biyiroturuva rero perezida nta hantu abonetse mu gihugu umwanya munini baravuga bati ariko bimeze bite noneho imana hari umuntu ugomba kuba waramubeshye amuha amakuru amugati njyewe ndi ijana ku ijana ndabizi neza ariko ntibihanda cyane barabihererekanya cyane ibyo bintu rero niba njyimana burya yarabyemeye amugati tuvuga nkoranyambaga zabo tubaho turazireba turabireba ibintu bandika noneho wibuke ko yagiye akavuga ati njyewe ndabyemeza aratangira abivuga ati noneho niba azagaragare niki byose ikintu cyabaye rero niki ni uko televiziyo z'amahanga zaramutumiye beti yemera yemera arabya arabyafirma ibyo bintu ndibuka bamubaza ngo umunsi uzasanga ko iki kintu atari cyo sinzi ijambo bamubwiye bamubwira bati ni susa politike sosiyete uzaba ati kuko uzaba wirangije kuko bitewe n'icyo ushaka gukora bitewe n'ahantu ushaka kujya bitewe na n'umwanya ushaka wapozisiyo ushaka gufata muri politiki nuramuka kubeshya iki kintu nicyo cyonyine kizakurangiza kandi egisagito niko byagenze kuko nyine yaje gusanga abeshye ariko na none ava kuba embesire noneho aba kanka kuko yashoboraga kwisubiraho ati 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 ndarabeshwe burya byari kugira uko byitwa ariko igicucu cyakomeje kubitsindagira mu mupaka w'uyu munsi kandi isi yose ubu yauze donc baravuze bati se aracyavuga bat, ara, ara, ara ibii urumva kuburyo n'abantu bari bamushyigikiye nibo asigaye bivuga bakavuga batareyareyari e, ibbintu c'est quoi rero yashaje ibintu e, uvuga umuntu arahari we nk'umuntu wakurikiye ibi bintu kuva kera bano bantu kuva kera ni ikintu bahererekanya wagira ngo kiri mu maraso cyangwa ni ikintu banduzanya ni gute bagenda bagakorana na leta ya kongo leta ya kongo ikaba ikora ibintu bimenye neza nk'ibyo bakora no leta ya kongo yo ntabwo ntabwo bo bemfurutse leta ya kongo kuko leta ya kongo nta nubwo navuga ngo irabazi cyangwa iki no gusa bo ni abafana ni abafana b'ibyo bakora bibaza doga uzarebe igihe hari ingorane n'ibindi bihugu bitandukanye iteka babaga bari gufana ibyo bihugu bumva babaye nka bumva bashaka ko doga iteka bagende nyuma y'ikintu gifitanye ikibazo nu rwanda ariko ntitwibagirwe ko muri kongo ho hariyo abakuriye hariya abagiye ari batoya ubu bakaba bakuriyeyo bakaba baravukiyeyo bamaze kwinjira neza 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 muri sisiteme yabo ikindi kandi listen nigeze gushyiraho video ivuga ngo mpaka kigali sibyo bareba abantu ni efuperi bavuga ikinyarwanda cyiza kandi ntabwo ari umwe ntabwo ari babiri ntabwo ari batatu abo video igaragara igaragaza ni ikiganiro cyasohotse ejo ni abantu baganira ikinyarwanda amubwira ati gabanya gatoya atishyiramo nibura nk'ikirometero afite ubwo yayoboraga imbunda nini undi akamubwira ati eyateze ati umurongo bawurenze doku urugamba bari bari kurukomandinga mu kinyarwanda noneho komanda wabo ari gukanda icyombo ari kuvuga ati ati “ yesi ati ni paka kigali ati ni paka kigali ibintu byose bidafuka iyo bavuze ngo efuperi yarashize ni igitangaza urumva so bari bambaye imyenda ya kongo urumva niba abangaba ari abo tubona barwana bakarwana muri ubwo buryo abayobozi babo bari. Mm. bari muri system aba rero nibo bagenda bakajya muri guverinoma ya kongo bakabagira ziriya nama zose ubona nahoabbandi ba tomas ariko bariya bari hariya baragenda baknfaa mui politike bakannfuansa mu gisirikare kuko nibo babarwaniraban duhereye ku muntu umwe witwa thomas nahimana twabaze ibinyoma ibinyoma amaze gukora hano kuri social media ntabwo twabona umubare kandi abantu badufashe batwibutse hari kuvuga ko perezida wa repubulika yapfuye hari guhimba pasiporo hari uguhimba irimbi hari uguhimba ingabo ngo agiye kujyana ibyo byose ari amafaranga hari uguhimba ngo yabonanye na perezida wa congo yaje gutanga amapeti si byo yaje guha abasaza amapeti yo mu yaje guhimba amapeti ya gisirikare arayatanga n'abantu barayemera urumva ubu noneho yazanye urukiko urumva ngo urukiko mpanabyaha rwashyiriyeho u rwanda ni umusazi urumva ibyo bintu byose rero iyo ari kubikora ni ibintu akuramo amafaranga akarya amafaranga kuko iteka atanga konti ye abantu bakeye barabimenye barumva ariko hari abandi batigeze bamenya ko ibyo bintu bibaho tukayisikane tutari mwebwe pasiporo uko mbizi yabarinde yabahagarariye imigaration y’ikihe gihugu kugira ngo atange pasiporo ese iyo pasiporo yaba locony n'iyihe etat kugira ngo nibasikaninga ugiye gufata indege ugiye kuva aya aje aho ariho hose ibashe babashe kumenya bati iyi pasiporo ni iy'igihugu runaka wemerewe kugenda koko abantu mu mutwe ibintu yakoreye mu igaraje rye ahantu hariya ya mufaransa koko murambwira ngo ibyo bintu aha rero umubandi yabonye ko ibi bintu bya pasiporo bishobora kumukoraho ahita ahindura imvugo anazambura n'abantu bazihaye ngo azitesheje agaciro kuko yabonye ko ari ibintu bishobora kumukoraho kuko kiriya ni ikintu yarakozwe kiri sensitivu cyane yesi ariko batinze kumufata kuko ahubwo na bino bihugu babamo sinzi uko bigenda urumva ubu nibyo ni ibintu udafite ni ibintu ubundi ugomba guhita uzira kuko ntabwo ari ari ibintu ikindi kandi noneho no gukoresha ibirango by'igihugu urumva gukoresha ibirango by'igihugu biriya bintu ntabwo bibabona ushobora gukoresha ikirango cy'igihugu uri kwiyita perezida perezida utabaho urumva hanyuma otomatiko burya urabona nk'aho aho ngaho tuganira ufite furange y'u rwanda inyuma yawe cyangwa se hano ngiyo ariyo it's ok impamvu yabyo ni iyi ngiye wihari gusemburiza igihugu u rwanda cyanjye cyangwa se igasemburiza ibyo nemera sibyo si umunyarwanda so ihari nka oranoma iryo darapo hari nka oranoma ariko buri muntu ubibona ahita amenya ati nirani darapo ry'u rwanda ariko ngiye nkashyiramo isuti yanjye idarapo nkarishinga hano nkaza avuga ko ni perezida ubwo ibyo ndi kuvuga bitewe n'ibyo bari kubona bihita bifata iyindi sura uriya mugabo rero nibyo akora urumva ntago ibyo byose nabyo biba byemewe ibyo byose ni ibintu akoresha kugira ngo uza kubibona abone pica ya perezida yemere ibyo avuga kandi amwemere nka perezida ikindi kandi urabona ko n'abasaze barabimwita mesire perezida mesire perezida hari abantu bandika muri komantere bazi neza babirivinga ko ngo ariwe uzaba acyuma rero umuntu ufite urumva umuntu wabyegereje umutima gutyo biroroshye kumubeshya ukamucura ukamukuramo utuntu twe tworoshye ariko ku cyo agomba kumucyura yagiye we wenyine kwa ari umunyarwanda nk'abandi yagiye kucyarindirira uyu umuntu umucyura si uko yafashe inzira akagera akanyamurwanda agataha ko ari iwawe agomba kumuheka hejuru yabindi perezida yahuze ngo bagoma bababwira ko ngo baye baretse gatoya ejo bundi hari kuri Twitter ukunda kumubona cyane witwa kamena gusakuza cyane kuri twita yaranditse ngo ejo bundi mu kwa gatatu ubu kwa gatatu kurageze ndindiriye nzabimubaza mbimwibutse ngo turataha urabona buri munsi kwa cumi na kabiri turava mu kwa cumi na kabiri bikajya mu kwa gatatu ubu bazahita bavuga bati mu kwa karindwi bati mu kwa kane bati mu kwa cyenda imyaka ikagenda tarani tarani mirongo itatu ibi tubyita kwitera ikinya kinyari ni kwi teri kiriya kugira ngo ureke kumva ko ubabaye banyarwanda abanyarwandakazi muze twubake igihugu muve muri ayo manjwe yo kumva ko ngo muzataha mu gihugu hari abamwe mudashaka ko muzagisangamo ibyo ntibishoboka ibyo ntibishoboka ibyo mitekerereze mwishoboka niba wumva ko hari abantu bamwe udashaka mu gihugu wowe ukaza ngo ukakijyamo ntago ntago niba muzi abantu niba reka eko abantu bajye bakoresha n'inyurabwenge ku imana sibyo ntago james kabari begeze kubivuga ntago intambara yiganwa n'iyindi ntago intambara zirwanwa kimwe ntago uko umwe yarwanya intambara ariko wowe uzagenda ngo ubikore bigukundire wowe urareba ukavuga ngo iyi ntambara inkotanyi zarwanyek zayirwanya imyaka mikeya zifata igihugu ariko ntureba ngo zahereye hehe zakoze icyo imbere za bya politike yazo yari imeze gute niyi Papas niki ni kintu abantu bari babashyigikiye gute wese baragushyigikiye biragenda gute iyi nta se urarwana n'abantu b'imigina bahagaze nk'insina uzaza uhirika utema ucaho ugenda warangiza ukishinga ibihugu by'amahanga ukishinga ibihugu by'abandi bantu ngo bazagucyura barakubeshya ababimenye bakitahira aho bameze neza mu gihugu barimo baragura olivier ibintu byo kubeshya ni ibintu bibi cyane ngendanye nibaza nk'ubu ngubu wenda dusubiye kuri patrick nyamvumba generale patrick nyamvumba barimo bavuga ni kuba bari baramubitse kuba bari baramubitse baravuze bati patrick nyamvumba wabona ko umujenerali w'igihugu kuko yapfa ibintu bimenyekane si ntabwo ari umuntu upfa ngo bibe hariya bavuga ngo umuntu yarapfuye itangazamakuru ribyorose igihugu mu cyubahiro akwiye ngo abantu babimenye umuryango ntugire icyo uvuga inshuti ntizigire icyo zivuga ibyo bintu bikazabaho kugeza ubu ngubu urebe igihe babivugiye none guverinoma y'igihugu kabineti iyi minomine yitinze nk'umuntu ugiye guhagararira cya gihugu mu kindi gihugu none se uwo bagiye kujyana ni ibyo ni umuntu baza kwambika bakagera bate bakamuhindura ngo bakajya none se ese ubundi inama ziba ko hari inama iherutse kuba y'abakuru b'ingabo babonanye na perezida wa repubulika nk'umugabo w'ikirenga ntago babona agase yicaye imbere iyo nama ntago bayibonyemo mo generale nyamukuru yicaye imbere nk'aba generale none siyo rero ko bajyaga babona muri kovide bakabona perezida kagame mu biganiro kuri zawe begisi nihe n'ahandi hatandukanye mu nama zabaga onulayini bakavuga ngo ni ntuza bakoze bagahita batangira no kubyerekana abantu nka ba selije bakerekana ukuntu ngo wa bakoze ngo rebe ukuntu ngo bateruye ngo uriya imaje ngo bakayitereka aho ibyo bintu nka selije uri muri amerika ee ataje muri rwanda deyegwaze guhaza ziguhinyuza yewe navuga reka ngende niyandikishe ngende nk'umuntu ugiye guhinyuza sibyo akaza akinjira akareba kuko rwose yacaga iruhande rw'abantu nko mu metero nk'ebyiri iyazaga akaza agahinyuza

yagenda agafirima amahoteli yose yavuga ngo bizabera aha ngo bizabera aha ngo abantu bazararaha ngo bazagira gute ariko kugira ngo aza nibura no mu metero icumi reka da yarebagawe nabi nk'ureba muri sudira ubu ni ibihumbi icumi by'abanyarwanda muri kapitare y'igihugu urumva muri kapitare y'igihugu muri ibyo bihumbi icumi nakubwira ko reba nka ninti pasenti z'ibyo bihumbi icumi babaga banagera hariya kuri wayiti hawuze urumva wayiti hawuze yegeranye na harya babika ibifaranga byabo yegeranye ubutegetsi bwabo ubwabo bwose ariyo washingitoni abo bantu bose babaga bagenda n'amaguru bagera na zawe babaga ibihumbi icumi by'abantu bava mu gihugu kimwe bari hamwe urumva ko muri washitinguni dukurije na sekiriti ya kiriya gihugu babaga bazi kiri kuba mbabaga bazi ni mpamvu abo bantu bari aho ngaho mbomba ariko iyo bavuga batiri mureke duhinyuze cyangwa se mureke turebe barangiza bakavuga ibyo bavuga no bajye bemera ko igihugu yari igihugu kiba ari igihugu kandi kiba gikomeye kiba gifite ingufu monsheri ntabwo igihugu ari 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 umugina ugenda uhagaze ahantu hamwe ugenda ugahirika cyangwa ugakubita ukagwa hasi ntibaze bubaka igihugu ubu n'abanyarwanda apana kumva ko ngo hari abandi muzasanga bagombye kuba badahari kugira ngo mwubakane igihugu ejo dukomeza kuri sosho mediya mbere yuko tujya ku musozo kuko ibintu bivugirwaho abantu babeshya abantu ni byinshi twe twe icyo tugambiriye ni ukujya dukangura abantu ngo babashe gukoresha ubwenge kuko batekereza kuko hari n'abantu b'inshuti zacu ukabona umuntu wize ufite ubwenge muzima utekereza arakubajije atari kubona amareba ubwire buriya bintu wabonye uriya musirikare bafashe ko yavuze ntambwe inambaye urabona ibi bintu urabona ko kose atari ikibazo gikomeye avuga yongorera ko harabiberetse nababwiye ko umuntu ngewe yanyihereye iriya videwo mpita mwuku bita eshatu mpita numira ejide mu kiganiro nababwirane mbabarira naho uza n'izindi hano dukora ikiganiro twereke abantu ukuri ikiganiro rero ukuntu cyarebwe yaba ari wanjye kuri rwanda rodike tv yaba ari iwawe ku gicaniro tv yaba ari kuri the future tv wagikozeho nawe ikiganiro ibi byose ni ibikorwa bikorerwa kuri social media iki ni igihuha cyari cyahimbwe n'umuntu bita andre kazi kabo andre kazi avuga ko uyu musirikare niba ari umusirikare w'u rwanda azana ibintu byose turabyerekana ukuntu abeshya kurumva izi ni fagite ntabwo twe tuzajya dukoresha ibintu by'ibinyoma ngo tuze gutoragura ikintu ngo tuvuge tuti twafashe yandere kazigaba kandi tutamufashe cyangwa ingo leta y'u rwanda ngo yamufashe kandi itigeze imufata nturumva cyangwa ngo ibi ni ibi buri gihe tubereka inkuru zifite surusi zifite ukuri niyo twakubise tukavuga tuti bya bindi bavuga ngo ni agatwiko ni uko ubu bize neza ukavuga uti iki kintu wanagitaye mu gutwi kandi gifiteho byibuze nka mirongo icyenda ku ijana hasigayeho icumi gusa kugira ngo kibe so rero abantu bakurikira izi mbuga nkoranyambaga cyane cyane za yutube twitazi usigaye yitwa ekisi mujya mubibona kenshi ubona abantu batandukanye jide bashyiraho ibintu by'ibihimbano ariko abantu bari bakwiriye kujya bashyiramo ubwenge bakavuga bati ''esike ibi bintu koko nibyo cyangwa se birashoboka none se niba bishoboka bigenda gute'' hagati aho ngaho nk'uko nanone nk'uko nanone umuntu abaje ahangaha abwira abantu ukuri abwira abantu bitari byo ababwira no ku kwitondera ayo mafuti bagwamo kuko nk'ubu twebwe turi bo turabwo abantu babitse generara nyamvungu none abaye agiye guhagarara u rwanda mu kindi gihugu muri tanzania nicyo kintu cyiza cy'uburyo bwo guhinyuza izo nkuru iyo tuje hano tuje kubivuga tuvuga tuti murabona kuko iteka ukuri kugira ngo kukagaragara nicyo nicyo kintu turi gushaka kuvuga barabeshya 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 umuntu arabyihura none dore kuri mimmoza bari bukaba wa mbere watangiye batangira ku bitangaza bihere kandi barabihererekanya kubi urebe ukuntu babeshanoye ikintu nk'iki kibaye rero ukabigaragaza ukavuga ati muri buka ibi nibi ntibibyabaye babeshye ntimurebe ko ikingiki kibaye ni uburyo bwo guhinyuza ntibakagaruke ngo batugarukeho twebwe oya ahubwo barebe hagati aho batari ko aba bantu nta kuri kurimo mu byo bavuga ariko ubu baraje bavugya bata abantu ba bantu ba leta abantu ba leta utari uwa leta n'indi urumva utari uwa leta n'indi ko twese abantu bose ni abanyarwanda kandi bose barebererwa na leta y'u rwanda ariko kubera ko tuvuga ibyo badashaka kumva baraje batwitirire ibitari byo kubera ko duhinyuje icyo kintu olivier wongere tubisubiremo ngewe nashinze igicaniro TV jasi kugira ngo njye mpinyuza ibintu nk'ibingiri ushinga rwanda norudikitivi ubwa mbere haba harimo no kufashanya mu miryango turimo y'ibihugu turimo rwandizi kominiti zacu abo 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 turimo diaspora niki byose ariko hagati aho habayeho nkicyo nk'icyongicyo nkumupatriote nk'umuntu ukunda igihugu cye nk'umuntu wanga amakosa wanga amafuti uzu uvuga amakosa nt yumve nyazi mbyihurire ntabwo mu kugusubiza nkakwereka ko ibyo uri kuvuga atari byo bingira icyo mpagarariye mu rwanda ntago ari byo nta rwego mvugira nta n'urunzi runzi nk'umunyarwanda urundi rugero kandi rwakozweho ikiganiro neza niyo mpamvu mbagira ngo murebe ingero murebe abantu bakora mujye mureka kureba ibihuha mwumve ibihuha ejide umugabo witwandagije imana jean mariviyane ejide yakoze ikiganiro mu kiganiro yatumiyemo nkaka avuga ko kwanza nkaka yasubiyemo ibyavuzwe na perezida wa repubulika n'abandi batandukanye harimo na twagira mu ngo nyinya harimo na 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 rewo uba hano umusaza bakoraye avuga ko yibye amafaranga uyu mugabo ashaka kubihakana kugera n'ubwo yandikiye ejide amusaba ikiganiro ngo abivuguruze ndamwemerera araza umuze yari aje araza akajya avuze ibyo amafaranga yari abwira akajya avuga ngo navuze seleshego kandi seleshego nimwe ntiwabo urumva none uwo mugabo yaragiye ajya kurenga uwo mugabo mu rukiko rw'umufaransa none naho yaratsinzwe urugero nk'uko ufite yaramutsinze urukiko rwo mu faransa rwemeje ko rwose ayo mafaranga n'undi n'umujura aravuga ati dukurikije ukintu uyu mugabo yavuze dukurikije ukuntu byagenze mu by'ukuri nta kintu kigaragaza ko bitabaye ntabwo uyu mugabo yabeshye urumva bamwemeje umujura ejo bundi aherutse guhimbinkuru nanone abeshya yifatanyije n'undi mu padre bita padiro bahimba inkuru kuri minisitari bizimana jean damascene w'iwamenya ubumwe ndaje mbazanire vuba ahangaha umuntu ubazi bano bagabo bombi uzina padi nahimana ejo nako mu cyumweru gitaha tubereka inkuru noneho y'ukuri ibyo babeshye ikiganiro cyo nabanje kugikora cyo kubivuguruza ndabibereka ibintu byose babeshye mu kiganiro cy'abaturage ariko rivuye ahangaha koko umuntu wumva icyo gihe ibyo biba yari kumwe n'uwari perezida icyo gihe mu ngo ariko perezida wa repubulika ubu ngubu icyo gihe yari visi perezida ari na minisitiri w'ingabo ni ukuvuga ngo ibiba biri kuba n'ubundi nawe yari abizi niyo mpamvu ari nawe wabivuze uko byagenze icyo gihe hari minisitire wa feretangere nawe yari ari aho ngaho hari bambasaderi uhagarariye u rwanda mu gihugu cy'amerika n'uhagarariye u rwanda muri uyu mwene sibyo bivuga ngo abo bantu b'abayobozi ibyo bintu barabivuga perezida bizwiho ngo ariko ati ya amafaranga se bayihabaye ambasaderi kugira ngo nyine icyo twayazaniye babashe gutangira akazi ati ati nagize ngo wowe ati atireka ariko unyazane atari mu cyumba mu kujya mu cyumba yaramanutse aca kuri resebusiyo haba hagiyeho ibyo abantu barabizi ubwo se ibyo bintu byose byararangiye abo bantu bose ntabwo babizi iyo bavuga ko babeshya abo bantu bose ntibarahari uwo mugabo uvuga niwe we yamuhereje gutya ni nayo mpamvu agira ari umuntu uravuga ati n'ingi bayamuzanire njamuhereza mu ntoki ntange bayabaze urumva hanyuma nge nterekanye nanone ikinyamakuru byasohotse ngo cya Amerika kuko byabaye nk'aho uwo muntu yabaye porote dispari muri niyo mu cyumweru gitahanda bazanira umuntu abahe inkuru irambuye cyane kuri bano bagabo bombi n'amanyanga yabo nibyo bagiye bakora ahantu hatandukanye n'indege yuriye rwose ya eri furanse ahita yigendera ibyo byose birahari nta kintu rero cyo kubeshya kiba gihari azareke zareka ushaka kunyomoza ahubwo wenda ava ati ndabyemeye amafaranga ntayo atwaye yewe yanasaba n'imbabazi akitaye usaba imbabazi eee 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 no kwisobanura wirirwa wisobanura kuri za YouTube uhimbira abandi bantu ibyaha n'amakosa n'igihugu gisebya ee uguma afite rero ukuntu yiyemerera n'amatayitogo mani y'umvango njyeye nk'iraha ngo nshyire igurisha na gutya nkiri ibi rero birabakurikirana iyo ugeze no mu bubiri usanga ari byo inyumitwari yo kumva ko akiri kuri cya kintu cyo ari cyo kumva ko hari urwego runaka agomba kuba ariho ngusanga umuntu baracyamwita ngo ni mocapitaini ngo ni umutakisimenti aratwara takisi ntirumva ukibaza iyo rank aho ifunxionema aho izakora niba riryari ntirumva baba muri ibyo bintu byo guhora bitera ikinya niko nikongi ni ukwitera ikinya kugira ngo byibuze wumve ko hari icyo urya ni ugusunika iminsi rero nagira ngo Egide mbere yuko tugana ku musozo dusabe abakunzi bacu muri komantere purize mutwibutse ibihuha bano bantu bagiye bakora kuri sosho mediyazi mutwibutse kuko ntabwo twabyibuka byose ni byinshi cyane mutwibutse naho tuba twakoze amakosa mudukosore ariko munatwibutse mudufashe no kutwibutsa bati kanaka yigeze gukubita igihuwa kimeze gutya Kanaka cyangwa munatubaze muti se ibintu bigeze bavuga ibi nibi n'ibyo cyangwa mudushakishiriza amakuru mumenye ko bigeze yeah, yeah. kuvuga kuri kanaka byaba aribyo cyangabaabesyehashobora kuzamu byinshi bashobora kutwongerera amakuru bashobora nabo yeah. kugirayo bavuga bashobora kutunenga bashobora kuvuga batahangaha mwabeshye batahangaha ntao aribyo ariko muri comment niho dushobora kuganirira kuko ntago muri hano muri, muri kumwe natwe ha ariko ahantu dushobora kuganirira eh, ni muri comment mukagira uburyo Uh, mupartisipeting mu kiganiro ariko hagataho mutibagiwe uh, gukora like, ku kukiganiro mugakora mukamwabisheringa mukabiha abandi ndetse uh, munakore notification kuri izicane uh, nyene kumenya ko ibiganiro byaje kandi mm. shimia yes. n'abakunzi yes. tv igicaniro na Rwanda Nordic tv ari konsoza nkwifuriza umunsi mwiza hamwe umuyangowae urakoze cyane olivier nashimira namwe mwese mwadukurikiye ubwo nta hejuru mu kiganiro abakunzi bacu ntimuzabure ni kuri ku isaha ya saa mbiri zo mu rwanda kuri sipesi